kubasuza mwebwe mukurikiranye Easy Music Rwanda. Uyu ni amana tugiye tubagezeho amasomo atandukanye kandi meza. Twizera ko uko mwagiye mureba ama video yagiye atandukanye mwari part 1 ya kabiri ya gatatu ya kandi ya gatano. Ubuno tujye kurebera kuri part ya gatandatu kandi twizera yuko ayo ngo mwari byo bashe gukora practice ukabimenya ukabimetriza kugira ibyo bikorera no kuba wamenya andi tujye gukurikizaho. None ubu tujye kwiga kuri note ya sol yo tukunda kwita G mu rurimi rw'icyongereza. Nyeka ko nuza kureba uraza kubona na byinshi cyane bikomeye bitewe n'irindi somo rya gatanu twabashije kubona. Turarebera amanota 5 atandukanye gutyo gutyo gutyo. Twikwifurije kujya ukomeza urikurikire kandi ndizera kuriza kukubera ryiza. Nuko twari tumaze kubivuga, noneho tugiye kurebera hamwe muri note ya sol cyangwa se bamwe bakunda kwita G muri rurimi rw'icyongereza. Nekereza ko wabashije gukurikirana rya somo rya gatanu twatanze. Ubu noneho naho tugiye kureba noneho tumenye amakode dushaka gucurangira hano dufite rote note ya sol. Turebe hamwe noneho aho dushaka kuyifatira atandukanye ku buryo tubasha gucuranga neza bikatworohera. Noneho twagiye kuri gitari. Sol naga ni cyashya kuri mwebwe, ni ibintu bisanzwe. Twagiye tuyibona kuri parti ya mbere turebera muri do, twagiye tuyibona kuri parti ya kabiri tureba muri re. Sol twarayibonye. Sol tuyifata gutya cyase ukaba wayifata gutya, nabyo birashoboka cyase gutya, byose birashoboka. Ingi niyo iba ari premiere, bishatse kuvuga ngo tugendeye kwa kuntu twabonye ku imirya isona iri open uyu ngo hejuru aba ari mi fa fa dies sol sol. None dushaka kuyifata gutya, ndize ni ibingibi uri kubikurikirana. Ubwo tubonye iya gutya, tubonye iya gutya, tugende no ku muryo hasi. None tuziko na uba ari mi fa fa dies sol, ubwo nawe ikaba yafatwa gutya. Ibingibi mubashe kubona. Ubwo dufite sol tufata gutya, cyangwa tukaba twayifata gutya, cyangwa tukaba twayifata gutya. None tugende kuri wa muryo wa kabiri, tuzi yuko uyu nguyu usoma C. Ubwo turenya tuzamuka nyine do do dies re re dies mi fa fa dies sol. Sol nayo nshaka kuyifata nkayifatira hano, ndizera muri kubibona. Ni ibintu bigiye byoroshye cyane. None ubwo twagiye dufite ingi sol naho ariyo ari premiere, tujye kuri izi majeur. Quatrième yayo iba ari ingi akingi ishobora kuba n'icyacyo kuri mwe, yaba ari do. Iyi ni do. Ubwo urumva premier, quatrième, cinquième ikaba ari re. Reka turebere kuri ya do nayo ahantu dushobora kuyifatira hatandukanye. Ubwo ni quatrième, dushobora kuyifata gutya, twarabibonye, dushobora kuyifata gutya. Tugendeye kuri uyu muryo kuko urabona hano ubusomara. Ubwo hano da dies, hano nkahita ngera muri si do. Iyi ni do. Noneho ngendeye ko hejuru tuzi ko ubwo twabara do tukaza kuyisanga hano. Urumva ko zose zisona kimwe, ko hasi do nayo ikaba iri hano. Ok, ubwo noneho arakanya nayo imbere tsi hano do nayo nshobora kuyifata gutya, nabyo birashoboka. Twayibonye. None twagiye kuri 5m, ubwo turi muri majeur. Iyi ngiyi ni re, ushobora no kuba nayifata gutya. Ndakeka muri kugenda mubibona ko mu isomo rya gatanu twaberetse uburyo iyi note tuyifata. Noneho re yindi nshobora gufata, urumva na hano nshobora kuyifatira hano, iyi kaba re cyangwa se nkaza kuzamuka nkayifatira hano, iyi kaba re n'iyingiyi ikaba re. Ndakeka bimaze kumvikana hano kuri majeur. Noneho tugiye kuri mineur. Mineur ubwo tugiye kureba deuxième, troisième na sixième. Deuxième noneho yo muri deuxième ya hano muri sol iraba. Ubwo na sol nyifite gutya, deuxième ya iraba iyingiyi. Iyingiyi bishatse kuvuga ngo nadufashe gutya aba ari la, nakuramo aka gatoki ikaba ari la mineur cyangwa A minor. Nshobora no kuyifata gutya, urabyibuka mu isomo rya mbere twayize ari sixième yo muri do. Ubu ngubu hano iza none hari dixième yo muri sol, turi gucurangira muri sol. Ndizera turi kubibona. Noneho troisième
Yo tuyita iyi ni nka seminary. Kandi dushaka kwifatira dushaka kwifata gutya cyase tukaza tukayifata iyo ni cyashya murabona aka gato kikaza kakaryamano ku mirya ingahe itatu kakazana ni kuri bare rimwe kabiri gatatu kane gatanu gatandatu karindwi ingino yaba ari niyo twari tumaze kubona ko ari C minor cyangwa se B minor akaba ariyo turazenga noneho CZM CZM tuza tukayisanga ahangaha ingi aba ari mi minor nshaka kuyifata gutya cyangwa se nkayifata gutya tuzi yuko nshaka kuyifata gutya tuzi yuko twayibonye ingi mu isomo rya mbere yari troisième yo muri do none hano iza sixième yo muri iki yo muri sol ndizera turi kubibona premier deuxième troisième quatrième kaba do cinquième kaba re sixième kaba iyihe mi mineur ubwo bishatse kwawe wenda dukoresha akantu koroheje cyane ko kwifashisha hano tube nshobora no kuza nkabikina wenda tufashe hano byakorora kuba wayicurangira mu byoroshye cyane isono ni kode ikunda gukoreshwa cyane kuko nko ku makustike isona neza cyane kurenza usanga ari amakode amwe n'amwe usanga umuntu acurangiramo kumva yuko asona neza cyane isono rero ndizera ubashe kuyimenya ku iri somo rya gatandatu ndizera n'andi masomo yandi uzagenda uyakurikira kandi gukora practice cyane nibyo bifasha muri make rero turabashimiye cyane cyane mwebwe mwakurikiranye iri somo ryo kwiga G cyangwa se sol nizera yuko practice muzigeze kure ubu ngubu noneho wagerageza kugicuranga bike ibintu byose kugenda ukora buhoro buhoro nubona watangiye biri kwanga ntugacike intege ibintu byose iyo ugiye ushyiramo imbaraga bigenda biza turabashimiye cyane cyane rero guduha amakoment yo yanyu twagiye tuyabona menshi cyane atandukanye twifuza kugira ngo n'ubundi mujye mukomeza kuyaduha utarakora subscribe uyikore usharinge no kuri bagenzi bawe turabashimiye kubwira isomo mwakurikiye rwose muzakomeza no gukurikira andi masomo akurikira.